nimugire amahoro nshuti bakunzi kandi mwe abakurikira ibiganiro bya Rugigana Kiyonga official tubibagezaho mu majwi mu cyanga kinyura amatwi. Nkuko bisanzwe uyu munsi ngiye kubagezaho umugani nganagitekerezo mu migani dukomora ku bakurambere bacu ugira uti umuntu agirwa n'abantu. Dukurikire. Kera hariho umugabo wari umutunzi, mbese uyu witwa umukungujumba. Akagira amatungo menshi, inka, intama, ihene, yemwe udasize inkoko n'inkwavu. Ariko bikaba ingorabahizi kubana n'abandi. Hagira umuntu ugize ibyago, yamwitabaza agafata amafaranga agaha umugaragu we ati enda sha njyanira kwa runaka aya mafaranga bayifashishe ngiye kureba abahinzi aho bagejeje ubuhingi. Hagira ugize ibirori, mbese yamwiyambaza agafata ku myaka yejeje akoherereza ba nyiri ibirori ngo birwarize we ntabonetse. Ati akira njyanira ngiye kureba aho nzahinga ubwatsi bw'amatungo yanjye, dore itumba rigiye kuza. Hagira urwaza umuntu akamusaba ubufasha ngo amugereze umurwayi kwa muganga, dore ko n'imodoka atari yaratanzwe imbere, akohereza amafaranga ngo amavuta yarahenze. Amavuta ajya mu binyabiziga, ubwo twavuga nka lisansi cyangwa se mazutu n'ibindi. Mbese ugasanga buri gihe ahorana impamvu ku buryo kuboneka imbona nkubone bidashoboka, nuko agahora gutyo. Cyakora koko umunyarwanda yaravuze ati nyamunsi ntatugirwa. Haciye iminsi wa mukungu aza guhura na nyamunsi koko, nuko amatungo ahura na muryamo, ayandi uburenge, ubwo twavuga nk'inka, intama, ndetse amatungo magufi yibasirwa n'uburoro, umuraramo, ese ubwo twavuga nk'inkoko n'izindi ndwara zifata amatungo. Imyaka mu mirima itwarwa n'inkangu n'imyuzure, irarengerwa pe. Iyindi irwara indwara zibasira imyaka, mbese nk'uko umunyarwanda yabivuze asubira ku isuka. Kandi dukomeje kubashimira bakunzi ba Rugigana Kiyonga ko mukora subscribe, mugakora like, share na comment kugira ngo iki kiganiro kigere no ku bandi bavome ikinyarwanda biyungura amwe mu magambo agize imyandiko. Igihe yarimo agenda mu nzira yibaza uko ejo azamera, aza guhura n'umusaza Nyaminaga. Niko kumubaza ati ese mwana wanjye ko mbona wijimye mu maso kandi wamanjiriwe, byagenze gute? Umugabo aramusubiza ati sogokuru ndeka undoreri, imbere aha harangoye. Nawe se dore nari umworozi uhiga abandi zigatinyana, none dore nta nimbuza kurahira mfite. Nari mfite amatungo yose anshiraho, imirima yanjye yatwawe n'umwuzure, yindi twarwa n'inkangu. Aho guhinga hasigaye hangana n'umushumi, rwose nsigaye iheruheru. Imodoka nari mfite narayigurishije kugira ngo mbone ko twaramuka kabiri. Aba nawe wari uyifite. Abana ntibakiga, umugore wanjye yambaye ubusa, kuko imyenda yadushizeho tugurisha ngo abana bakomeze kwiga. Vuba aha inzu yanjye nayo ndabanyigurishije, mbese mpagaze uko umwanzi ashaka. Dore kubona kagwa byo sinkibitekereza. None ndabona ngiye gusaba uwo nimye pe. Ndabona ntaho nerekeza muri ubu buzima rwose. Umusaza aramusubiza ati mwana wanjye dore kera habayeho inzara nyinshi,
kandi zitandukanye, kandi mu bihe bitandukanye. Dore habayeho Gahoro, habayeho Matemana, Rudakangwa imishanana, Ruzagayura n'izindi, ariko twazinyuzemo, ariko tugakomeza kubana neza. Ugize icyo abonye agaha bagenzi be, uwagize ibyago biturutse ku nzara cyangwa ibyago byizanye, twese tugateranira iwe tukamuba hafi, yaba uwasenyewe n'ibiza tukajya kumuha umuganda, kabone n'iyo wabaga ufite ikirare cy'intabire, yewe washoboraga no gusibya abahinzi baje kuguhingira, ariko ukifatanya n'abandi muri ibyo bihe by'akanda. None mwana wanjye, tega amatwi nkubwire. Umusaza ati, uko umugabo aguye siko ubugabo bumeneka. Kandi mwana wanjye, iyo usimbuka urukiramende ukarunera, kunera urukiramende ni kwa kundi amahango abiri y'ibiti ashinze hariho umutambiko, maze wakwizibukira ukagira gutya ka gati k'umutambiko ukaba uragakomye. Iyo usimbuka urukiramende ukarunera, ubutaha iyo ujya gusimbuka usubira inyuma cyane ugaturuka kure kugira ngo ubashe kururenga. Kandi gusaba uwo wimye si bibi, keretse nawe akwimye. None rero iyambura ishema wari ufite, dore n'ubundi ntaryo ugifite, maze ujye guca inshuro ukore imirimo ihari. Dore turi mu gihe cyo kubagara ibishyimbo, kandi dore iterambere rirakataje, ku bifite barubaka amazu, maze ugende ubafashe guterura icyondo n'amatafari. Umugore agiye kubagarira abahinzi imyaka, maze duke mubonye mudusangire uko tungana. Umusaza yabagiraga inama, mufate ingamba maze impiya ukoreye uzibike mu ihembe, inshuro umugore azanye muzishyire mu nkono, muzakomeza gukukuza, ariko mu gihe gito muzongera muzure umutwe. Umugabo ntiyabyumva kuko yatekerezaga ubutunzi bwe, nuko akomeza kwihagararaho. Maze mu gihe bakiri muri ayo, asanganirwa n'umugabo Habarurema, akaba uwari umugaragu we. N'impumu nyinshi ati, tabara tabara, imfura yawe irasamba. Kaga we, uwagumiwe n'amenyo ahagamwa n'amazi koko. Ngo agere mu rugo asanga Imana yamaze guhamagara uwo muziranenge. Nuko n'ikiniga cyinshi ati, ese mandwa za mama, noneho urunda rukika nte? Maze yohereza abari abagaragu be ngo bamutabarize abantu bamufashe gushyingura iyo mfura ye. Nuko nk'uko yabigenzaga, abantu bose bo kuri uwo musozi, bamwe bakoranya amafaranga, abandi inzoga, abandi ibiseke, mbese umaze gutura agahita yigendera ati, mfite itungo ryanjye ngiye kurishakira ubwatsi. Abandi bati, intabire yanjye iraraye ngiye gushaka abo kuyitera. Umugabo yisanze asigaye wenyine n'abagaragu be babiri. Ngo bari abagaragu be kuko ntiyarakibasha kubona ibyo abaha, ariko nk'uwari sobuja nyine ntiwabura kujyayo. Ako kanya wa musaza aba arahageze, kuko yaje buhoro kubera intege nkeya z'ubusaza. Nuko abaza uwo mugabo ati, ko ndeba umusozi wuzuye ingo, nkaba mbona wifashe mapfubyi, nkaba mbona urugo rwuzuye inkangara n'ibiseke gusa, ese ntabwo babimenye?
nuko kuko uwo mugabo yari yaguye mu gahubi ntiyabasha gusubiza. Nuko wa mugaragu wajyanye impuruza arasubiza ati, umva rwose sogokuru, databuja ntacyo atakoze ngo abane na bose kuri uyu musozi. Yewe uwagize ibyago cyangwa ibirori ibyo ari byo byose yamwohererezaga ubufasha mu buryo bwose. Umusaza aramubaza ati, ese umusaza yari inyaryenge. Umusaza aramubaza ati, ese nyuma yo gukika ibyamuhuzaga yafataga umwanya akajya gusura abo yabaga yoherereje ubwo bufasha ngo arebe uko bameze? Umugabo ariyandayanda ati, rwose sogokuru, kuboherereza ubufasha numvaga bihagije cyane ko wasangaga benshi ari abakene, bityo nkumva ko kubaha amafaranga cyangwa ibiribwa byabafasha kurenza uko najyayo, hanyuma nkikomereza imirimo yanjye. Umusaza ati, mwana wanjye, haba abantu ntihaba umuntu, kandi inkingi imwe ntigera inzu. Ngo ni ukuri rwose. Iyo umuntu agize ibyago cyangwa ibirori, yaba umukene cyangwa umukire, nibyo aba akeneye ubufasha bufatika nk'inyunganizi kugira ngo yikure muri ako kaga cyangwa yunganirwe mu birori. Ariko kandi si ibyo gusa, ugomba no kuhagera ukifatanya n'abandi, ukifatanya n'abandi uko bameze kose. None se mwana wanjye, ntureba ko icyo utakoze aricyo kikugarukiye? Jya ubana na bose, baba boroheje baba abakomeye. Nuko nyuma yo kwifasha ibyo bihe by'amakuba, uwo mugabo abwira abari aho barimo abagaragu be babiri n'uwo musaza wihitiraga, ababwira ijambo rimwe ati, umuntu agirwa n'abantu. Inshuti bavandimwe ba Rugigana Kiyonga, wowe wari umugani nganagitekerezo w'umunsi urimo isomo ritwigisha ku bana, uko waba umeze kose, waba wifite cyangwa utifite. Mu bigaragara muri iyi nkuru turabona ko nta muntu udakenera undi uko yaba ameze kose. Nk'uko bisanzwe rero, ku musozo w'iki kiganiro tubagezaho igihekane cy'umunsi. Igihekane rero cy'uyu munsi kiragira ngo mwa imwemwe. Uratubwira uko cyandikwa, inyuguti zikigize muri komenti hasi, hanyuma turebe niba cyanditse mu buryo nyabwo. Nidusanga atari bwo, tugukosora tucyandika kugira ngo urebereho. Muri uyu mwandiko kandi uwukurikira mu majwi wiyungura amwe mu magambo y'Ikinyarwanda. Ijambo wumvise utarisobanukiwe uryandika muri komenti, hanyuma ukadusobanuza natwe tukagusobanurira. Nimugire amahoro rero, Imana ibakomereze, impagarike n'ubugingo. Mugire amahoro. Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero.